Aimable Nsabimana ari ku rutonde rw'abazongerwa amasezerano. Ariko Rayon Sports ikabishaka n'abadefenseri babiri batoya. Eh. Nuvuga ngo bafite mitima na Aimable Nsabimana bakabakene n'abandi babiri. Ubwo none muri abo babiri rero bakenerwa buhi Placide Aimé. Nabivuze ubushize mbere ko bajya mu mwiherero namenye Patrick Esidji wa Rayon Sports yahamagarwa buhi Placide aramubwira ngo tugiye kujya mu mwiherero. Nituva mu mwiherero nzaza nicarane nawe kumeza tuganire. Ariko ntuzagira hano sinya tuzagusinyisha. Aimé Placide aramubwira ngo nta kibazo. Ndagutegereje ubwo nimuza muzambwira. Ahamagara umuntu bita umukinyi bita Rutonesha Hezbone. Ati rwose urabona tuzagusinyisha ntugire gutya burabura n'ibindi bitandukanye bya bindi bya Strago. Bya Strakara razimubwiye umwana aramubwiye ati nta kibazo nimuve muzaze tuganire. Cyane ko Hezbone we anifuzwa no kongerwa amasezerano na police. Na police even na Rwabo yi Placide nawe amakuru namenye no kwa Pere ishobora kumongera amasezerano. Hanyuma namenye Patrick banahamagara n'umusore bita Mukengere wa ikipe ya Bugesera. Mukengere kandi Kengeri utabanzamo. Nubwo ngo Rayon Sports ikeneye abasimbura ba Aimable na Mitima babiri. Igakena n'umusimbura Bugesera. Batoya. Mukengere n'umuntu bita Placide. Abo nibo bakinye batonzi bashaka kwiyongera muri squad ya Rayon. Ariko abo mvuze nabaganirijwe na secrétaire général wa Rayon. Ntabwo ari président wa Rayon. Ntabwo ari Kayiranga Batista. Simigambi. Simigambi tuvuga ngo batowe naka batowe n'abanyamuryango ko ari bagomba kubahagararira. Ni before yuko bajya muri ntuza muri wa mwiherero. Muri wa mwiherero. Bari baganiriye ariko nyuma yaho ntituramenye icyagiye mbere. Bavuga ngo abo ni bamwe mu banyarwanda twabashije kumenya Rayon Sports irimo kuganira nabo. Bashobora kuba bajoininga ikipe bita Rayon Sports. Hirya yabo ngabo undi muntu nari namenye ahubwo buriya n'uyu muzamu w'ikipe ya Restoria wari ibitego bitatu buriya atari ibitego bitatu fisi yari kwinjira muri Rayon iyi akora mwana anta sinzi niba namukurikiranye ntabwo ndamubona sinzi nagize amahirwe kumura match eshatu kazungu simuzi kanyizo ni impano yo mu burengerazu ibarasazu hari ingoma ariko zizamu pe arafatisha kandi yarariye matatu kanyizo zira atatu nizo zamurangije none se ka nkurundi nyine none se match nkiri hagapinga niri ugaragaza ko nawe urumuzamu ko nanjye ubwo rugero match nkiri iremereye reka ngo urugero uri ka Foster muri police none se urabyibuka Foster Usengimana ari mu defense ya police yego yego season yaragiye kurangiza ari umukinyi mwiza cyane kwishana match ya PS yo murangije si mu Rwanda ndabyibuka match ya PS yo murangije hari je umukinyi nyine match imwe isiba ibikorwa byose yakoze muri season ibyo ndabyemera naho ku mpano yuri ya mwana byo ndirwose ngende kuri match namubonye muri akamanyo kumutsima eh none se reka ngo bazanta muri no mikino ikipe yitwa Dorese yakinye iso champion nitwemera ko agize umusaruro mwiza uno mwana afitemo nka 60% rwe nk'umuzamu kuko usanga buri kipe bamuvuga bamuvuga umuzamu mutoye ariko match ya nyuma ejo bundi Bugesera ariko umuzamu none se ubundi ko atabwo wamire wa Rayon ura n'umwana wa gatatu muri Rayon urumva ushatse wa mugu ubwo rero wa gatatu abo nibo nabashije kumenya bivuze ngo na Kayiranga Batista twavugaga ko agomba guselectiona aba bana siwe urimo gukora kubera ko namenye ko hari byo atigeze yumvikana na Rayon Sports kugira ngo abari bakomeza gukoresha iyi selection bivuze ngo nubundi ni Julien Met ukomeza kubikora hanyuma Rayon Sports rero kubanyamahanga nibyo score yemereye Rayon Sports amafaranga ariko Rayon Sports mu mafaranga bemereye na score nta byiringiro byahanda ashobora kuva ari menshi no gufata score kongera president wa equipe Rayon Sports kugira ngo bajye ku isoko umukinyi wa mbere bavuganye na Rayon Sports umunyamahanga yitwa Mohamed Shabane rutahizamu wa ekipe y'uwe ya Uganda akaba kinira ekipe ya KCCA Kampala City Council Authority niyo ekipe akiniramo uyu Mohamed Shabane rero kuza muri Rayon biragoye nubwo bamuvugishije urumva Mohamed rekande Mohamed cha kureba profile yiwe Mohamed Mohamed Shabane. Ubwira wa muhungu wacu kuri tubica natangira kate. Ubu ngubu ndabizi bo baba no kuma YouTube cyane bahita babicuruza direct bahita baterekana. Ubu bahita baterekana. Abaregeye.
Mohamed Shabani yavutse tariki ya mbere tusori yavutse tariki ya 11 z'ukwezi kwa mbere 1998 afite imyaka 25 acyari mutse yavukiye aho bita Arua muri Uganda ni ba bagande baba mu bajyaruguru hafi ya Sudan hafi ya Sudan niho aho kwikoboka buri niho kwaturuka Faruku Mia wabo bita ba waswa defense rigeze kuba waswa kigisore cyane kiki cya Madrid yakinye mu makipe atandukanye arimo Onduparaka arimo Vipers Raja Casablanca muri Maroc ndetse uyu munsi akaba ari muri Kampala City Council akaba ari ishuri akabera giye kwikinamo uyu mugabo rero ni umukinnyi wa equipe nationale Shabani rero ko barigeze gusohoka na karusho Shabani rero Shabani rero ikiba bagira n'abagenzi bakomeye kugira bako cyo ndakibashimira rwose umwagenzi ushobora gufata umukinnyi ukina championnat y'Uganda akamujyana muri Raja Casablanca cyangwa Wydad badasanzwe abari umuntu wihariye muri Afrika y'epfo amakipe menshi arimo abakinnyi b'abagande niyo bibana niyo ariko babajyanwa kwa babagiye babagiye fata nka Travis Mutiaba kare muri Travis Mutiaba ari muri Zamalek muri Zamalek umukinnyi mu Rwanda umujyana muri Tanzania twaje gikombe se cya Confederation Cup ariko akazungu buryo abakinnyi b'abagande n'abatanzania bakiba barakora buryo abakinnyi babanebwe muri aka karere n'abanyarwanda kandi aka karere ka Sudanemera abanyarwanda dufite imana ariko amagara dufite akantu k'umunebwe aka karere kazungu ndavuga ngo bagenti yego mu Rwanda nditurateremye nituragira ba agent baremereye bashobora kujyana umuntu ariko wajyanye wajyanye uko Manishimwe yagiye uko Mugisha Boneri yagiye uko Fiacre yagiye niwo ba agent dukeneye bajyana abakinnyi mu mashampiyona akomeye yego ngurashakira umukinnyi muri Tanzania ni Simba Yanga ngo cyangwa Azam ngo cyangwa Vipers cya kugira ngo abantu babyumve shampiyona ya Uganda top scorer wayo n'uyu mugabo bita Shabani Muhamedi bakunda gutazira Jagason. Eh ni ufite ibitego byinshi. Top scorer 17 niwe wa mbere. Championnat ntiyarangiye. Championnat yarangiye muri weekend. Umukurikiye yitwa Denis Omedi akina muyo bita Kitala ariko ngo ni umupolisi. Kitala ni ni umupolisi. We ntago bishoboka ko yava muri Uganda. Kitala ashobora kumanya gatatu. Ariko umuntu bita Mo Jagason niwe top scorer championnat y'Uganda. Kana bashinga abaganda bahenda. Amafaranga bwe Rayon Sports. Kandebe kumvugana na Mo Jagason ira. Utagetiye no gusubira Maroc cyangwa handi akomeye. Kandebe Jagason. Ni nziza cyane ku mibare. Ni masoje remere biteri. Wakinye muri Raja. Mohamed eh yakinye muri Raja yakinye muri Raja tsinda muri bitego. Uri uko Kalisa Milton yakinye muri Maroc nawe bikanga. Eh. Yakinye muri Maroc na Kalisa Milton. Shabani Mo Jagason. Twandikiranye nawe twavuganye nawe ku itariki ya kwavuganye nawe ejo bundi yarambwiye ngo Rayon Sports kunshaka baranshatse waravuganye ariko noneho mfite offer hari ikipe iri kumpa $2,000 by'idolari bya salaire ikama $100,000 by'amayero recrutement sorry bya $100,000 by'amayero recrutement by'idolari katuze mukanye